Abdi umwe uyu munsi turi ku wa kane tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2024, tukaba twinjiye muri studio za Radio Umwe turi kumwe n'umutumirwa umutumirwa mumenyereye cyane. Hari hashize igihe kirekire cyane tutaganira kuri Radio Umwe, ariko ntabwo ari mushyashya, musanzwe mumuzi, nakeka ko bamwe ari bagiye kumubona mu buryo bw'amashusho. Akaba ari umuntu twagiye dukorana ibiganiro bitandukanye kuri ino radio yacu Ubumwe. Bwana George Mutabazi, mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze Abanyarwanda, ndetse musuhuze n'abo bose tuba tubona ko banyotewe cyangwa bifuza ko impinduka zabaho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ya, murakoze cyane Bwana François Mutuyemungu. Turabumva cyane, twizere ko namwe mutwumva neza cyane. Niba mutwumva, twagira ngo tubashimire kuba mwadutumiye muri ikiganiro kuri uyu mugoroba, nk'uko wabivuze kuri tariki 16 z'ukwa gatandatu 2024. Kandi twa dusuhuje bakurikira Radio Ubumwe bayiriho live nonaha n'abazayumva ikiganiro mu gihe cya nyuma cyaratambutse. Kandi tukaba tubashimiye kuba mwadutumiye, namwe tukaba twishimiye ko twongeye guhura nyuma y'agahe karekare tutari kumwe. Ariko nanone n'amakarito iyo turabiziranyeho, tuba turi muri aya makarito tugira ngo dushake kahambaga. Murakoze cyane, tubasubije ijambo. Urakoze cyane. Tudatinze ngira ngo rwose tuze kuganira n'umutumirwa, tuganire ku ngingo zigera kuri eshatu. Turi buze kureba ku bijyanye na diplomasi, aho turi buze kureba mu bubanyi n'amahanga uko bihagaze nyuma y'aho habaye imvura y'amatohoza cyangwa imvura y'icukumbura, imvura y'ubushakashatsi bwakozwe n'abariya abanyamakuru 50 bahagarariye ibinyamakuru byabo 17 byose biva mu bihugu 17, aho twabonyemo ko ari ibinyamakuru bikomeye cyane, abanyamakuru bakomeye cyane bakoze icyo twakwita icukumbura ku bikorwa by'umwijima by'iriya leta ya Kigali, aho bashingiye ku rupfu rw'umuntu bita umunyamakuru witwa Ntwari William. Tuzi ko twese yishwe kubera ibitekerezo byiwe cyangwa uburyo yajyaga akunda gukora inkuru zicukumbuye i Kigali, bakaza kutubeshya ko ngo yishwe muri accident. Ariko abanyamakuru bagenzi be muri rya shyirahamwe mpuzamahanga rirengera abanyamakuru bagasaba ko haba iperereza mu Rwanda, birumvikana bakabyanga. Hakaba harakozwe rero amaperereza, noneho hashyizwemo imbaraga, aho abanyamakuru 50 bavuye ku isi yose bashyize imbaraga hamwe, ubundi bagakora icyo twakwita icukumbura ku bikorwa by'umwijima by'iriya leta ya Kigali. Turi buze kureba mu bubanyi n'amahanga n'uko bimeze. Umuntu bita Nduhungirehe, turabibona ko nyuma y'uko ibirego byose byasohokeye muri Rwanda Classified, aho twabonye ko umuntu bita Nduhungirehe nawe yabigaragayemo umubare gwamo ko akoreshwa na leta ya Kigali mu guhungeta cyangwa kugira nabi baba Abanyarwanda n'abanyamahanga, mu rwego rwo gucecekesha abantu babanenga cyangwa bavuga ibitagenda mu Rwanda. Ibintu nabyo tuvuze kubireba kubera ko twabonye ko nyuma yuko bigaragaye ko arimo gukurikiranwa n'inzego z'ubucamanza, ari amaperereza arimo gukorwaho, yahamagawe kuza kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ibi bishatse kuvuga iki? Iyo tubona umuntu wari muri wari ambasaderi agarutse noneho nyuma yo kuba mukurikiranyeho ibyaha bikomeye, Kagame ahise amugira minisitiri, ari umukuru wa diplomasi. Ibi nabyo turi buze kureba icyo bishatse kuvuga, kuko byanze bikunze bigaragara ko ari ukumuhungisha ubu cyangwa se akaba arimo no guhangana, kuko ntibyumvikana ko umuntu urimo kuregwa kwitwa umukriminali ukora ibyaha bikomeye cyane, kuko iyo tuvuga ibyaha byo kwica no guhungeta ni ibyaha muri ibihugu by'abanyaburayi bikomeye cyane bamukurikiranyeho. Ariko ukabona ko Paul Kagame we yahisemo kumugarura noneho akamugira uheddinga cyangwa uyoboye iyo diplomasi yiwe y'ubushwanyi n'amahanga, ariko tukunze kubyita. Turibuze kureba ku ngingo ya kabiri, aho turibuze kureba nk'uko mubyibuka mu minsi yashize twabonye umuntu bita Rwangombwa, aho yabwiye Abanyarwanda ko ngo baba bagifite amadovize yo kuzakoresha batumiza mu mahanga mu gihe cy'amezi ane, aho twese twibazaga tuti se nyuma y'amezi ane bizagenda gute.
tuza no kureba mu bijyanye n'amatora aho tuba twibaza ubundi amatora n'ay'ikiko tubizi neza ko nta muturage aba mu Rwanda nk'uko uwo bita Evode yabivuze ati umunyagitugu yifatiye igihugu na Krasnikov amatora no gufusha ubusa amafaranga ya rubanda imisoro ya rubanda cyane cyane ko tujya tunabona ko arimo kugenda asaba amafaranga ahantu hose ejo bundi mwabonye aho ba Tito Rutaremara barimo kujya guhungeta ziriya mpunzi zo muri Mozambique zifite amafaranga bazivanamo amafaranga ku ngufu cyane cyane ko tubizi ko bamaze iminsi bahica abacuruzi akaba ari muri urwo rwego ubona ko babanje kubahungeta kubicamo abakomeye none ukabona ko noneho FPR yatangiye kujya gusurumayo imfashanyo bababeshya ngo nayo kuzakoresha mu matora. Turi buze kurangiza ku ngingo ya gatatu aho tubuze kwinjira mu ntambara ikomeye cyane nyuma y'aho guverinoma ya Kinshasa igiriyeho ndetse hakajyaho n'inteko ishinga amategeko ibintu i Kigali tubona ko bisa n'ibyabahungabanyije aho twabuze inse tubona umunsi w'ejo nk'igihe cyandika ngo minisitiri mushyashya w'ingabo wagiyeho ngo yavuze ko Felix yatanze itegeko ryo gukubita RDF 23 ndetse ngo bagatera n'u Rwanda bakarwomeka kuri Congo. Ibi byose bishatse kuvuga iki muri mu buryo bw'intambara irimo hariya muri Congo cyane cyane ko tubizi ko za offensive zatangiye aho uyu munsi wa none iki cyumweru gishize umunsi wa 11 cyane cyane muri axe za Kanyabayonga hari intambara zikomeye cyane ahagumye kugenda havugwa imfu z'abasirikare ba RDF 23 ku bwinshi ndetse no kuri axe ya Sake Masisi naho tukatuye tubona intambara zagiye zitaborohera cyane cyane ko tubizi neza ko hari ya muri Rubaya naho hari ama operasiyo arimo agenda ategurwa cyane hagati y'ingabo za guverinoma FARDC ndetse na wazalendo n'abafatanyabikorwa ba SADC ariko twe tujya tubibona ko izi ntambara zirimo kugenda ziremerera umuntu bita Paul Kagame na RDF nubwo ubona baba basa n'abirengagiza ko nta kibazo bafite. None bwana George Mutabazi nkaba ari izi ngingo zigira kwisha turaganira ngira ngo tudatinze tuze nkubaza kwihurirana aho twabonye ko uyu munsi Kigali bafite ibibazo bikomeye cyane bwakiye mu gitondo hagasohoka ibintu byinshi cyane bihumbi n'ibihumbi cyane cyane ko bavuze ko iri ari intangiriro bafite ibyegeranyo cyangwa icukumbura bakoze ritandukanye ku butegetsi bwa Paul Kagame ku buryo tubona yuko i Kigali bahungabanye mu ntangiriro babaye nk'abavuga ngo ntacyo bivuze ngo n'ubundi basanzwe babivuga ngo nta kidasanzwe ariko tukaba dutangiye kubona ko bitangiye gushekinga cyangwa kuzunguza diplomasi ya Kigali cyane cyane ko byinshi mu birego baregwa atari iby'ejo twagiye tubivuga tugira gute ariko uyu munsi wano ukabona ko noneho na za media zose zo ku isi zaje kujoininga urugamba twabagamo twamazemo iminsi tutaka tubwira tuti munyagitugu kandamije abaturage munyagitugu yamaze abaturage munyagitugu ntatanga uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo munyagitugu yigwijeho imitungo ayambura abandi ku buryo noneho turimo kugenda tubona ko noneho urugamba tutakirimo twenyine turimo tubona n'iminsi yose turimo kugenda tubireba ko yasi ba binyamakuru yajyaga yifashisha kugira ngo arusheho kugenda akinagaza abanyarwanda noneho ahubwo nabyo byagarutse bikubita ku karubanda berekana amabi yiwe. Nagira ngo mbabaze mumaze kubona ariya maraporo arimo gutangwa biriya byegeranyo byo muri Rwanda Classified mwe mwayifashe gute cyane cyane ko tubona ko ku gatsiko gashanzwe gatinya itangazamakuru ni bombe zikomeye cyane zakitwe hejuru mu gihe ubona ko n'ibindi karimo kwivurugutamo bitakoroheye. Urakoze bwana Francois kubw' icyo kibazo umbajije ariko uwashaka no kugisubiza kuri iryo cukumbura rya bariya abanyamakuru ahubwo yahera kuri wowe n'ibyo biri inyuma yawe ushatse gushakisha ibiri muri ririya cukumbura warihera inyuma yawe aho ngaho ugahera kuri ayo mafoto yose ufite inyuma yawe aho ngaho ntabwo wajya kure cyane urumva nta gishyashya kirimo ngiye kuri igihe cyantangaje ahubwo nasanze bo barakoze kubera ko ni abanyamwuga cyane muri byo bafata bakora icyegeranyo cy'ibyo byose bikuri inyuma n'ibindi byose ari byo twita gucukumbura ugafata ibintu byose ukabishyira hamwe uhereye inyuma
nubwo nanone nkuko wabivuze batararangiza batarashyira hamwe ibyo bakeneye kuba byaba byose biranga kari agatsiko kugira ngo bagaragaze ibyo abanyarwanda baciyemo kandi n'ubu bagicamo biriya ni ibintu nge navuga ko byanatinze ariko baravuga ngo inkoni ihira igihe twebwe twaravuze waravuze cyane we France ubwawe natwe tuza twunga mu byo wavugaga twongeramo turavuga hari n'abandi benshi cyane bavuze ariko ibyo byose ntabwo abanyarwanda cyangwa se agatsi kubwako wenda ne kuvuga abanyarwanda kubera ko harimo abanyarwanda nkatwe harimo abatavuga badashobora gutinyuka ngo bajye ku mugaragaro bavuge nk'uko tubivuga ariko hari benshi noneho wenda bajya ku ruhande rw'ikibi bakakibona iri cukumbura ryaba ngaba ibyo ryagaragaje wahera kuri muzeyi aho ngaho ifoto ye yanditseho ngo free Paul Rusesabagina umusaza udafite icyo atwaye igihugu ukamukidnapinga ukamujyana ukamuvana mu muryango we akamara imyaka n'imyaka ari hariya urimo umukorera iyicarubozo umuturutira umukorera ibintu nk'ibyo ngibyo ariko wajya gushakisha abanyarwanda bose bavugaga ibintu n'abavugaga ibintu byinshi cyane kuri Paul baraho ngaho bararuki bararumira ntacyo bafite bavuga kubera ko basanze ibi nibyo tugomba no kurwana nabyo tugakomeza tukarwana twivuye inyuma kugira ngo uwo muco wo kutavugisha ukuri twakwita ko ari n'uwo kudahana ucika noneho wajya kuri abo bangaho abandi bari aho ngaho icukumbura ntabwo ryigeze rinavugamo abo bantu ufite inyuma yawe François ntabwo ryigeze rivugamo uwo mubyeyi damage ntabwo rigeze rimuvugamo ubwo se iyo usanga mu Rwanda Paul avuga ngo ndavuga Paul Kagame avuga ngo yahaye abategarugori ubwisanzure wahereza abategarugori ubwisanzure utandukanya abana n'umubyeyi wabo gute bakabaho bate umuryango warerwaga n'umubyeyi w'umugore wowe France urabizi warezwe mu muryango nawe uzi agaciro k'umubyeyi wawe icyo ni ikintu cya mbere icukumbura ryabariya rero ryahereye ku bantu nkawe ku bantu nkatwe ku bantu babona ibintu bitagenda neza barababaza babaza ibintu bimeze bite bahera kuri biriya byose byabariya abantu bapfuye William Ntwari ni umuntu usanzwe ordinary person umuntu uraho wajyaga abaturage babaza ibibazo uko bameze ahubwo ahandi mu bihugu nkaturi bariya leta ibashyiramo amafaranga bafasha leta kugira ngo ishobore kumenya ibibazo bipfa ku baturage ishobore kuba yafasha leta kugira ngo aho leta itagera bo bahagere noneho bikabafasha kugeza ibikorwa byiza na serivisi ku baturage n'ubuyobozi butabagezaho izo serivisi bakabimenya nanone n'abandi baba baranatorewe iyo myanya bikabaha kugira ngo ubutaha ntibazanabature ariko abakora ibyo ngibyo iwacu leta ahubwo irabahigika abantu kubica kubera ko bagiye mu baturage kubabaza uko babayeho mumeze mute mufite amazi meza ibyo si ibintu bisanzwe François ni ibintu wavuga ngo urashaka urahanira umuntu kubera ko yabajije umuturage uko ameze niba hari amazi meza afite cyangwa yaburaye ibi rero ni ibintu bagiye bagashaka abaturage bagashaka kubabaza bakamenya ibibazo byabo bakababaza izo mpfu zose za icyo bo bakora ni iriya forbidden stories ikora ikintu cyo gushaka kumenya abo ngabo baba barapfuye ibyo bakurikiranaga bitagezweho bakavuga bati duce wa muco wo kudahana kwica umuntu byerekane ko ubutishe igitekerezo ibyo rero bigatuma abishe William Ntwari ubu ngubu barahungabanye agatsiko karahungabanye karibaza kate se uyu muntu aracyariho yarazutse se François ni nko kuvuga ni nko kubona Kizito Mihigo nyuma yaho ngaho abishe Kizito Mihigo ubu ngubu bageze ntibamwikoreye
ibi byanuza bya Rwanda Classified harimo ubucukumbuzi bwinshi cyane bw'izo mpfu z'aba bose bagiye bicwa, barimo bavuganira abaturage, bavuganira bariya ba Kangondo na Kibiraro, barimo bavuganira na bariya bafunzwe ba Hassan Cyuma, barimo bagenda babaza abaturage n'ibyo bashyira hamwe bakavuga bati tuzajya twebwe twerekane ko wica umwe muri twe ariko agakomeza agakora kandi uzi ko wamwishe. Ubu ngubu uriya muntwari aracyakora, wenda wavuze ko tuza kugera no kuri biriya bya uriya wa ambasaderi w'Ubuholandi n'Ubwongerehe kugira ngo nabyo tuze kure ko twabihuza n'ibi, ariko wenda mu kibazo warumbajije nakubwira ko nta nubwo natangajwe n'iyi raporo byasohoye, ahubwo nasanze ari ibintu wowe nanjye n'abandi benshi tumaze tuvuga kandi tuzakoma tukanavuga, abaturage bazabyumva bishobora kuzabafasha bagakiza n'ubuzima bwabo, abatazabyumva nabo bagize Imana ntibabyijandikemo kugira ngo bagaragare nk'uko twabibonye muri biriya bya FTRM na makantano, abo nabo bakoraga bakongeza bagateza nkiryane byishe abavandimwe bacu, abo bakaza kugerwaho n'ibi n'abandi byabageraho. Niyo mpamvu tugomba kurwana kugira ngo abumva bumve uwo muco wo kudahana ucike. Nahamagarariye aho Bwana François. Kira aho ngaho ryo narimo kwibaza mvuga nti nk'ibi bishobora guha irihe somo ki ziriya ntore kazi? Hari ijambo munyankunda kuvuga ngo wiringira inkumi mu nzu bwacya ikagutamaza, abiringiye Paul Kagame nabo niko bizabagendekera. Mu minsi yashize ubona ko yicaga agakora n'abyigamba, hagira n'utaka bati baratubeshyira bari bafite bari abazungu babakorera za lobbying ku buryo inkuru nk'izo bazitesha agaciro, ariko this time urabona ko bitakunze kubera ko turimo turavuga ko ari media zikomeye cyane zimwe zanamufashije kubaka ririya zina akaba bagarutse bavuga ati twaribeshye wa mugabo ahubwo twatumye abamo NSSC sans frontières dukurikije uko twagiye tubibona, kuko tukareba nk'uburyo bavuze ku by'urupfu rw'umuntu bita Colonel Karegeya bamwishe bahareba abakirisisi, turavuga mu by'urupfu rwa Kizito abamwishe bari abasirikare bose n'abari abapolisi ba FPR ko bagiye bajya kumutorotira turabafite amazina yabo, abishe uriya muntwari nyuma yo kumukora torotire ndende cyane abo nabo amazina yabo arazwi, bariya bari mu nzego z'umutekano. Ibi byose bikwereka ko atari ibintu bizapfa kugenda ngo bihishirwe, ukabona ko ari ibintu basubira inyuma, cyane cyane ko batubwiye ko ibyo bamaze gutangaza ni bikeya cyane, kuko nabo byari byagera, kuko harimo nka fazi bazageraho abazerekana ku bijyanye n'umutungo w'igihugu uburyo ukoreshwa aho bajya kuyahisha ibyo bayakoramo. Iyo ari ibintu byinshi cyane, itohoza ryinshi cyane bazashyira ku karubanda, kuko biriya batweretse ni intangiriro, ni umusogongero w'akazi bakoze gakomeye cyane. Akanya ukabona ko wari ubikomeje uvuga uti wica Kizito, ariko uyu munsi aracyavuga ko igitabo yanditse kiracyahari cy'inzira y'umusaraba yanyuzemo, nyuma yo kuba turabizi neza ko yafashije iriya ngoma ya Kigali ari uguhimba indirimbo yubahiriza igihugu, indirimbo nyinshi cyane zasingizaga umuntu bita Paul Kagame rwose ati wantare we ya ntare yarangije irahindukirya umwana wayo. Ibi byose kandi nkavuga nti umuntu wita Paul Kagame n'abamushyigikiye mu minsi ya nyuma nkunda kuvuga ngo bari kuri descente ya 40 degre nkuko twavuga ko ari mu minsi ye ya nyuma, ariko hari abantu bakomeje gupanda cya kibisi kidafite breke kimanuka kuri buranga, turimo turababona barahira bagira gute kakanya. Kuri wowe mu mboni zawe ni iyihe mesaje ubona kubona ibi bintu nk'ibi bije mu iki gihe? Ni iki ubona nk'aba bantu bakomeza kwizirika inyuma ya FPR no kwivuruguta n'ubwicanyi bwa FPR babizi kandi babishaka, kandi bose baracecetse, bose baraturamye, nta n'umwe wo kwamagana ikibi. Aho mvuga ngo abanyarwanda bafite inyama nta nzayita y'ubwoba ni iy'ubugome, kuko ikibi kiraba ukabona bishe Rwigara batwara imitungo ye basenya amahoteli ya miliyoni 40, abanyarwanda ukabona rwose ntacyo bibabwiye izo ntore kazi, ariko icyo bitajya birengagiza ni uko inkoni ikubise mukeba wirenze urugo, bakatwara ibintu
bari bafite za sorasi bamoranyi akaje kwa ibintu byose bagatwara bakagurisha. Ibi ni ibintu twagiye kugenda tubona. Ibi byose ni irihe somo, ni ikihe kigwa wabwiramo aba bose bakomeze kwizirika no kujya inyuma ya FPR turimo tubona ko iri mu minsi yayo ya nyuma? Bwana François, nagira ngo mubwire ikintu ki impamvu ituma Abanyarwanda cyangwa se simvuga na none iyo mvuze Abanyarwanda numva navuga bamwe kubera ko sinavuga bose, ariko abo ngabo bakiri inyuma ya Kagame babona ibi naho bigana bagakomeza bakamuguma inyuma, ni ba bantu nk'uko Vodavoda ari we Vode yavugaga bashyize imbere inda kurusha ubwenge, bashyize imbere igifu. Uretse ko nawe yabivugaga na none uwo mudayimoni akamujyana muri iyo direction. Icyo ni cyo kibazo gihari, niyo mpamvu bakimuri inyuma. Ba bantu batekereza ngo mfite akantu, mfite aka, mfite aka, mfite aka, ubwo urumva icyo nshaka kuvuga. Bumva ko hariya akantu mfite mu Rwanda, mbese byose bijyana n'inda. Iyo udafite icyo kintu cy'inda cyo gushyira imbere inda nini imbere, ureba imbere hazaza kuruta ibyo bintu ubona, kandi ucana maremare niko Abanyarwanda bavuga, ukareba kuri cyane. Ariko iyo uri muri iyo ntuza yo kureba hafi ureba bugufi, ikibaho ni uko wowe wirebera ibintu biri hafi aho ngaho ukajya muri icyo kibisi nk'uko wari ubivuze, kandi ubona ko ikibisi kirimo kimanuka buranga, kandi nta maferi gifite. Hari indicators cyangwa se ibintu bigaragaza ko icyo kibisi cyacitse feri, ukanabibona. François, wowe ugomba kuba umwe ushobora no gufata iki kibisi ukakigereranya n'ikindi kibisi cya mbere. Nanone hari abantu bacyuriyemo cyacitse feri ariko bakajyana nacyo. Icyo nicyo kintu Abanyarwanda bagomba ngira ngo no gusenga cyane, kugira ngo iyo myuka iturimo ituvemo yo kutabona ibimenyetso by'ibihe. None se reka nkubaze, ubivuze neza uvuga biriya bintu byose byagiye biba, ukica abo bose wavugaga, iyo mitungo yabo ukayijyana ukumva ko ari iyawe, ukica abavuga ibyo bintu byose bikorerwa abaturage ukabica, ukica abo bose bibereye aho ngaho. Ikibazo uracyanyumva? Uranyumva François? Kumva komeza rwose ndakumva cyane. Urakoze cyane. Icyo nashaka kuvuga ugakomeza, ukica n'umubyeyi nk'uriya nari navuze washakishaga kumenya aho umu perezida we ari, ubwo ndavuga idamange, ukamufata ukajugunya munyururu ukamutesha abana, ugakora ibyo byose ariko ukumva ko nta kibazo bigutwaye. Ibyo byose uko ubikora mu by'ukuri bigera igihe noneho byose biguhindukira bikakugaruka, ukagera igihe ibyo ubikora ukora kimwe ku kindi, kimwe ku kindi, kimwe ku kindi. Ariko burya navuga ko Imana iba igira ngo irebe ese ufite ahantu ushobora guhindukira gato ukagira igaruriro, ukarekeraho ibikorwa nk'ibyo ngibyo, ugashyira ubwenge ku gihe, ukareba ikiremwamuntu nawe ukishyira mu mwanya wa kiriya kiremwamuntu, byibuze ubuhemukire ukorera ibyo byose, Imana irakureka ku ibanza irebe ko ibyo bintu ushobora kuba wagira igaruriro ukabireka. Ariko uko ukomeza kunangira Imana igera ikagukuraho amaboko. Ibyo rero bivuze neza, njye navuga ko abafite amaso n'amatwi n'ubwenge bureba bagombye kureba ko ubungubu hari ibintu birimo bihinduka kandi byihuse cyane. Wafata ibi bintu byose bigiye bihinduka uretse n'icyegeranyo turimo tuvugaho cyaba abanyamakuru bagera muri mirongo ingahe bishyize hamwe muri kiriya cya Forbidden Stories,
ukabafata ukavuga uti ese abo bantu we France wigeze utekereza abantu bashobora kuza udashobora ko mutanaziranye bagatangira kuvuga ibyo wavugiye igihe kirekire kandi bagafata ibintu byinshi cyane icyarimwe bakaza bagakubita imbere y'amahanga wambwira ute ko ushobora kubona amaradiyo yose ashyiraho ibintu bibi bikorwa mu gihugu cyacu ugafata amateleviziyo y'Ububiligi Ubufaransa Ubudage Ubuholandi Ubwongereza n'ahandi n'ahandi muri Israel wibuke ko abo bose bamwe mvuze bitwa ko ariho hari ba barobiste bavugaga b'inshuti za Kagame ufashe nk'Ubwongereza ugafata Ubuholandi ugafata Ubufaransa ugashyiraho Israel izo ni inshuti cyane n'abandi n'ababiri bari inshuti ze cyane ibyo rero iyo bitangiye kumera bityo François biba bikwereka ko ari ibimenyetso by'ibihe byerekana ko igihe cya ya bisi ya kiseferi irimo imanuka idafite na rutangira kigeze abantu bagombye kubitekereza bakavuga batari kose uretse gato aba bantu tuzakomeza duhakana reka ngwereze akantu gato koroshye cyane ubu mbere Kagame yajyaga kuri ntuza kuri biri akunda cyane avuga ngo ni table d'honneur yajyaga kuri ahantu kuri ziriya international workshops zikomeye cyane cyangwa se conferences zikomeye cyane akajyaho bamutegereje bamufitiye amatsiko kugira ngo bamubone kubera amateka bumvaga kandi bumvaga bashaka kugira ngo bumve icyo yavuga ijambo rimusohokemo bamutegereje ariko ubu ngubu naho agira ngo ajye agomba kwishyura n'amafaranga menshi cyane akabyishyurira icyo ni kimwe noneho icyo gihe bashaka kugira ngo bamubone kugira ngo agire icyo yavuga bagure icyo bita mbese ushatse kubishyira mu buryo bw'intambara wenda urimo kurwana icyo gihe uba uri muri offensive ugenda nta gutangira kubera ko aho uca hose barakwakira ni ukuvuga ni karibu you are welcome ariko ubu ngubu ari kuri defensive y'ibintu byose akora harasohoka ayo maraporo bati yabona dushaka kubavugisha ntabwo tuzabasubiza ariko ugasanga barimo bara bose bacitse urondogoro ari ububanyi n'amahanga arasubiza n'abari b'abanyamakuru baciriritse birirwa muri za mpetura barasubiza ukumva umuvugizi arasubiza ukumva minisitiri w'ububanyi n'amahanga arasubiza ukumva n'umujenerali arasubiza ukumva bose barimo you know ni defensive abantu bibereyemo hakaba hasohotse ibi wenda turaza kubigeramo bya HCR nanone amaraporo yose agasubiza akaza mwese musa muri kuri defensive musubiza icyereka abantu ni ikirera aho ngaho biba bikwereka ko ibintu byose murimo mukora nta na kimwe kirimo kibafavoriza ku ruhande rwanyu ahubwo murimo muratakwa cyane muratakwa muri kuri defensive y'ibyo byose mwagiye mukora aha rero abanyarwanda bakwiriye gucana maremare kandi bagashyira ubwenge ku gihe ni ukuvuga ngo icyo kibisi ushatse wakisimbukamo hakiri kare niba ushoboye kuba wagwa mu twatsi tubobereye ntuvunike aho kugira ngo ukigumemo kigende gihirimane nacyo urundukane nacyo icyo ni cyo kintu gikomeye cyane abanyarwanda navuga ko bakwiriye kureba kure kandi bakabitekereza nk'uko ukunda kubivuga uti abantu batabona abiringira inkumi mu nzu Kagame ni nk'abiringira inkumi mu nzu bwa kikabatamaza urakoze cyane murakoze cyane rwose ibi ni ibintu birebire cyane ntabwo twabinyuramo byose ngo tunabirangize kuko byagiye bifata twavuga ko ari ubucukumbuzi bwafashe muri domene zose mu mpande zose ku buryo ubona ko buriya butegetsi bwa Paul Kagame babufite mu ntoki cyane cyane ko muri bamwe mu bakoze iryo cucukumbura ari abantu bagiye bamanukana na FPR kuva igitera nk'abariya muriya mwongereza akazi twese turabizi neza ko yakurikiranye ibya FPR cyane
ukabona ko nawe yari muri iriya tsinda rya bariya bagize icyo bavuga. Ariko umunsi wa none tukaba tuvuga noneho tuti ibi bintu byahungabanyije agatsiko kugeza ubwo ubona ko ahantu hose nta defensifu bavuga, kuko ibyo byose Kagame yarabyigambye. Niyo bavuga ku bya Karegeya, turabizi twese, mushiki wabo ubwo yari MINAFET yavuze ati Karegeya yapfuye nk'imbwa kubera ko atashatse gukorana natwe. Ibyo ngibyo Paul Kagame yarabyigambye, yavuga ati nishe mu bita seti senda shonga inarubi kubera ko yarenze umurongo utukura. Ibintu byinshi cyane biri on record, ariko ibyo byose icyo gihe mu gihe runaka bari muri comfort zone bavunaga umuheha bakiyongeza undi rwose ntagire icyo ababaza. Ibyo byose byo birimo kugenda bigaruka, tukaba tubona ko byateje ikibazo haba muri diplomasi, cyane cyane ko turimo tubona ko muri za gahunda zo kujyana impunzi ziva mu Bwongereza dukomeje kubona abantu benshi bagenda babyamagana. Aho twabonye ibyegeranyo bya BBC ko nayo yarabonye ibindi bimenyetso bishyashya ko impunzi zitagombye kujya mu Rwanda. Tukaba twabonye na UN na HCR ishinzwe izo mpunzi nayo yaje ivuga iti mu Rwanda ni muri gereza ifunguye hariya ntabwo hakwiye kujyanwa impunzi. Iyo ni HCR. Ibyo tukaba tubona ko noneho niki kibaye gitumye uyu munsi wa none isi yose ikanga ikamenya ko hariya mu Rwanda abaturage babonabonye batsikamiwe. Waba ubihuza ni diplomasi y'umuntu bita Felix wa Congo Faci, nkuko nakujya mbabwira nti umuntu bita Faci ku ntambara yari arimo tubuze kuzaho mu ngingo za nyuma, aho yahagurutse agashyira imbere cyane cyane guerre diplomatique, ntambara ya diplomasi, akayivangana n'intambara guerre médiatique, akabivanga abatarabonaga ko bitanga umusaruro. Uyu munsi ubona ukabona ko agatsiko bagateruriye icyarimwe bagashyira mu gatebo, ubona ko bafashe mu nguni zose twareba za ngendo zose Faci yagiye akora ahantu hatandukanye, cyane cyane ko wenda twe ntabwo twari igihugu hari byinshi twavuga ntibigire aho bigera, bariya bamwe na bamwe mu babishinzwe bakirengagiza bitewe n'inyungu runaka. Ariko uyu munsi tuba none nakubaza ngo niki utekereza ko ari iki cyabaye umunsi wa none gitumye abagabo bose bahagurukira icyarimwe bagakomoza ku byo tumaze imyaka n'imyaniko tuvuga dukeneye ko isi yatwumva ko muri kiriya gihugu cyacu ibyo birwa barata iryo terambere ayo mahoro, ahubwo twabyita ko ari kwa kundi uba ufite ibintu bishashagirana ariko mu mitima ya rubanda ari abapfu bigenda. François, ntabwo ushobora gushyira imbere ikinyoma ngo wumve ko ikinyoma uzagikoresha igihe kirekire. Ni wowe ujya uvuga ijambo nakumviyeho, uvuga ko ikinyoma kigenda mbere kigafata esanseri ariko ukuri kugafata esikariye, ariko kwagera ugatondagira buhoro buhoro igihe kuri bugerereyo cya kinyoma gicika amazi gicika ubusa, urabyumva? Ni ukuvuga ngo rero ikinyoma nicyo Kagame n'agatsiko ke bashyize imbere, ibintu byose yabikoreye mu kunyunyuza imitsi y'abanyarwanda amafaranga avamo ayatanga muri ba barobisite, ayatanga muri ibyo byose yumva ko byamukorera bikajya bikaba kuvertire y'amabi akora. Ziriya mpunzi zose afitemo hariya yatinditsemo hariya muri za nkambi za Byumba, mu nkambi za Kibuye, mu nkambi za he, izo ni nka business yashyize aho ngaho y'igishoro, akumva ko HCR akorana nayo baranakoranye. By the way, twe kubica ku ruhande kubera ko uriya Guterres ni umuntu wayibayemo, urabona kandi hari uburyo yagiye yumva ko abo bose nta n'umuntu n'umwe atashatse kugira ngo amwegereze, ariko uko ibintu bigenda bigira burya hagenda abayobozi bahindagurika bavamo, kandi ntabwo uzaba ufite François ngo wumve ko igihe agiye kuviramo ngo uzaba wenda Mutabazi nazamo uzahita nawe umubona uko umushaka, ntabwo byoroshye. Ibi rero ni ibintu nanone bikageraho hari aho ikinyoma bimwe navugaga bikomeza bikanga bidashobora kuba byakora igihe kirekire, kubera ko haba hari ibintu byinshi cyane umaze gukora byinshi benshi batangira
kukwipakurura kudashaka kugira ngo bagaragare kuri muri saga zawe. Ibi bintu uko ukora hari aho mbere abantu baba bakikubona muri biriya navugaga wa mugani wawe ibintu bishashagirana akabona ari sawa ari zahabu, ariko igihe barungurutse bakabona ko bitakiri zahabu hari pirate hari ibintu birimo kubahangika bavuga ati uyu muntu bazadufata ni ibi bintu. Abo benshi rero ntabwo bagishaka kugira ngo bagaragare mu bintu bye. Nibyo ubona ubu ngubu bagenda bitwaza ubushize niba uberuka umuntu wabakiye urondogoro ni faci kera narumiwe niba nawe ako kantu warakumvise bavuga ngo doza Rwanda classified bariya abanyamakuru ngo wabashyizemo amafaranga ni faci narasitse ndatembagara ngo bavuze amafaranga ya mbere ngo yatanzwe na faci andi ngo yatanzwe n'ababiriki numva ari abo bantu babiri. Iyo bagiye kuvuga rero ukumva bavuze abantu nk'abo umenye ko abo bantu babemereye nabi, bisobanura ngo ababiriki banze ambasaderi wabo ariwe wa Murozi Vincent Karega, abafaki nawe barimo baramwicira abantu kugeza n'uyu munsi wa nonanga intambara rukigeretse. Aho ngaho niho Kagame n'agatsiko batagetinga bagashaka gukora biriya bita character assassination, niba ubyumva icyo nshaka kuvuga aho ngaho, bagashaka kugira ngo badeviye ukuri abantu batangiye kuvuga bati nibyo se koko faki niwe wabikoze gutyo, ariko ibyo ngibyo byari ibinyoma. Noneho ugere muri iriya diru yabo y'impunzi aricyo warubajije y'Ubwongereza, iriya diru ni ikintu cyabaye guforosa hagati y'abamafiyozi ya Kagame n'uriya Rishi Sunak yo gushaka kugira ngo baforose icyo kintu gicemo. Sunak nawe arimo arashaka kugira ngo arebe ko bamutora, Kagame nawe arashaka uburyo yakomeza kwigwizaho amafaranga gusa yicururiza abantu ameze nka tipo we ni wowe ujya ubivuga mba ndi muri coaching z'amagambo yawe. Urumva rero mujye mubisobanurira abana bakiri batoya ibintu byose nabo bakiri batoya tipo ni umwe mu birabura bagize uruhare mu gufasha abarabu mu kugurisha abirabura bene wacu, akaba yari atuye hariya muri za Zanzibar niho yakoraga izo business yabivanyemo za biliyoni nyinshi, ariko aho ya miryango y'uburenganzira bwa kiremwamuntu yari ishingiye ku banyamadini batangiye kwamagana ibyo bintu bamujyanye mu nkiko, imitungo ye yaravanyemo yose barayifurizinga barayitwara, yapfuye ari umukene nk'abandi bose. Aha urumva n'uyu nawe Kagame buriya njya mbivuga cyane nkavuga ngo arimo arahemuka ahemukira urubyaro rwe, ahemukira abuzukuru be, ahemukira n'abazabakomokaho, ahemukira n'abandi bose. Ni hahandi wumva ko ugeze igihe ugashaka n'izina ryawe kutagaragaramo, niba uri umwuzukuru ugashaka ko hatazamo Kagame niba ari hari narimo. Ibyo rero ni nka tipotipu ubwo nari nshatse kugira ngo urubyiruko badukurikira bamenye ikibazo cyo kurinda legacy y'umuntu uba warayoboye neza n'umuntu uba warayoboye nabi. Ushatse wafatana ba Hitler ne twavuze kuri tipo ariko washyiraho n'abandi abo bose imiryango yabo sinjya nyumva kwinabaho kubera ibyo bakoze amarorerwa bakoze. Dusubiye rero kuri iriya dosiye ya HCR naje gutangazwa no kubona byabe navugaga bya defensive, mbona umuvugizi yanditse ibiro bye byasohoye urwandiko rusubiza biriya bya HCR ibyo yavuze by'ibimenyetso bishyashya byabonetse, bavuga bati hari ibimenyetso bishyashya ushaka gutanga wohereza mu rukiko kugira ubwo Bwongereza kugira ngo barebe ko u Rwanda basubira ku cyemezo cyabo, kubera ko ntabwo tubona ku Rwanda ari igihugu kiri safe ku mpunzi. Kandi ibyo ngibyo bakanabyandikamo neza bavuga ku mpunzi zimwe babonye zagejejwe mu Rwanda zafashwe nabi nazubwe ubwazo narakurikiye hamwe aho impunzi imwe yivugira iti dutinya no gusohoka n'ahantu turi. Wibaza icyo kintu
kavuga ati aho twari turi twaragiye twaraye ahantu twumva ko dushaka guhumurizwa tukagira freedom no kumva ko dutekanye, ariko aho turi mu munyururu, turi muri gereza idasakaye, dutinya gusohoka, berekanya na impungenge zabo. Ibyo byose ni ibintu HCR yakurikiranye, iraba interviewing, barabivuga, bafata izo record zose barazifite, ariko naje gutangazwa. ntabwo mbaciye mu ijambo, mbabarire. HCR ishatse yanafata na birya bya Kiziba, aho impunzi zarimo zisabira bati nyamuneka mutwongerere ibigori. Mwene Rutagambwa akawodaringa kubarasa bakicamo mirongo ingahe, bagafungamo benshi cyane. Biriya nabyo mu maraporo birimo ya HCR. Barabifite François, bafite ibintu byose byakozwe by'amarorerwa, bafite n'uburyo babagaburira, bafite ziriya bita ngo ni MM visa, babashyiriraho amadora amasenti 29 per jour ngo niyo kwa, kandi hashiteri bahereza amafaranga. Barabifite, bafite n'uburyo nayo masenti bayaguhe, ugende ujye guhaha aho mu isoko ry'ahantu wowe wumva wagura kuri make. Uzi icyo babaha? Iyo visa ijya kugura ahantu mu masoko yabo aho ikora. Urumva icyo kintu François? Nubwo ngo ya mafaranga make bagushyiriyeho nayo akongera bakayajyana bakasubirana. Ibyo urumva atari ubugome bw'indengakamere ku mpunzi, ahubwo umuntu wese waba yaraturutse mu nkambi ziriya akaba yarageze muri ibi bihugu bya hanga agahindukira akajya gukorana na Kagame mu mabi ayo ari yose. Uwo muntu biramutse bishobotse bakamushatse bakamubaza niba koko akunda abandi agiye gukorera mabi, niba ari umuntu cyangwa se umuntu niba murimo. Reka rero nkomereza aho nari ngeze kuri HCR. Abo bose bageze hariya batangaga ayo maraporo ntabwo ari nawe François, ntabwo ari nanjye. Ubu ngubu abantu batumva turi tuganira ibi ngibi bahita bishyiramo wowe, bahita banyishyiramo, ariko iyo tuvuga ni ibintu biri hanze aha ngaha, ni ibintu biri mu maraporo, ntabwo ari natwe tubyandika, ntabwo ari natwe twanagiye mu gukora izi interview z'abo bantu, ni ibintu biri hanze. Ahubwo wigeze kuvuga ikintu nanone ngenda nkotinga ibintu byawe, uravuga uti Kagame buriya niwe wishe ibintu bye, iyo aza kuba yarirukanye abajyana ingirwa abajyanama be uti nkamubera umujyanama. Ndabyibuka rwose, hari ibintu ujya nkwibukiraho uti nkamubera umujyanama. Kutagira abajyanama nibyo byishe Kagame mu bintu by'amafuti yose akora. Abo bose bagenda arafunga agafunga media agafunga ibintu byose agafunga akumva ko ibintu bitazasohoka, kandi ukuri ntiwagu ukuri ibyo twavuze ntabwo ushobora kugufungirana ngo bizakunde. Ibyo rero birarangira none ibimenyetso bahasiteri ndabifite tugomba kubitanga nayo, kandi hasiteri kubikora François, ntugire ngo hari ikindi ibishaka kugira ngo yiproteje, kubera ko niyo iba yitwa kwireba izo mpunzi. Kagame rero ashaka kubashyira mu kwaha kwe ngo bazitwe ko bajyane muri cya kibisi twavugaga, abandi bakavuga bati ya hari byinshi tumaze kubona mu mikorere y'umugabo, aho kugira ngo tujyane nawe muri wa mwijima batema igitoroshi kinini, bakubisemo igitoroshi kinini gicamo cyane, aho kugira ngo tujyane tuza muri intama n'ibyuma, bakavuga bati ya barashishimura rero urwandiko sinzi niba banarusomye. Ikintu cyanyishe ni ukubona ijambo ritangira ngo UNHCR is lying, navuze ngo ese mwakagira Imana, ese byibuze jyewe ndi Kagame none aha ngaha nk'uko wanabivuze ngo yagombye kwirukana abamugira inama agashaka yashaka kagu akazi ukamugira inama, nanjye nagombye guhita nirukana uwo nguwo umuvugizi wanditse biriya bintu, nta nubwo nabonye ni ibintu se biri official, ni ikintu kiri ni tract y'umuntu yanditse vraiment, ntabwo ari ikintu kiri official. Ngo abagabo ba Kigali ni amatariki bahinduramo, urabizi ko i Kigali igisubizo cyabo ni baratubeshera, baraturenganya, batugirira ishyari, ni bimwe buri gihe. Akagambo kajemo katari no muri format y'icyo waba wanditseho ugakomeza ugahinduramo,
ni UNHCR is lying. Irabeshya. None harangije bavuga ukuntu bitanze rwose mu kwakira impunzi, bavuga ukuntu impunzi zahezo muri Libya ngo bazihaye welcome neza ngo zikaza mu gihugu neza, berekana ngo uburyo. Ndavuga ariko se France, urashaka kumbwira ko ahubwo ikintu wanavuzeho mbere nanjye namaze kubona kinagayitse ni uguhita usubiza vuba utarabanza gutekereza, kubera ko uramutse utekereje ugashyira ubwenge ku gihe wagombye kuvuga uti ariko se aba bantu ntitumaranye igihe, ntitusanganwa ahangaha, ntibamaze igihe bari ahangaha turi kumwe, ikibateye kugira ngo bavuge ibi bintu ni iki? Noneho byaba ari na ngombwa ugashaka uburyo wacengera buhoro, ugashaka aho byaturutse wabikoze ukamubwira wahinduye mu mvugo, sibyo? Wahinduye mu mvugo utadusebya bitabije kugera ahangaha. Hariho umuntu wigeze gusa nkaho atebyamo ngo Paul Kagame babwiye shitani ngo ijye kudefanda buriya butegetsi bwa Paul Kagame, shitani iravuga ngo uriya we rwose ngo ibyaha afite ngo nanjye birandenze, ngo uriya ngo nanjye ngo arandenze. Oya, njye ndakubwiye ngo nasomye iyo ni tract rwose, ntabwo ari an official letter, ndabisoma ndavuga ngo ibyo muri make wenda dukomeze mu zindi sije dufite, ntabwo ari hashe irimo kubakurikiranaho ibyo badakora, ahubwo hashe irimo iranabafasha kugira ngo niba abana zajyana n'izo mpunzi ariko bagira ibyo bakosora, byibuze bavuge bati nibyo koko ibi bintu turakabije, reka duhindure aha twerekane ko twahinduye, none dore ko dufite n'igifubagane cyacu uriya premier ministre dukorana muri biriya, ariko iyi miryango yindi nayo dukosore tuyereke ko twabaye abantu, ariko ubundi ntabwo mbona hari igaruriro ngo akabaye icwende ni koko. Kuko ukomoje kuri icyo kintu, ukomeje kuri icyo kintu cy'impunzi, ngira ngo dufate mu minota imwe ibiri tubitekerezeho cyane. Naricaye ndatekereza uriya premier ministre bageze gutya bohereza miliyoni 350,000 z'amapawundi bayohereza kwa Paul Kagame, nta n'impunzi n'imwe iragera i Kigali, nta nzu n'imwe bigeze bubaka, ari nayo mpamvu bari birukanye mu babana b'imfubyi muri ya Wandura campaign, ya nzu twubakiye bariya abantu babiburanije kuko basabye amafaranga ahantu hose muri diaspora y'ikigo abantu bakitanga kugira ngo iriya nzu ibe icumbi ry'abana barokotse batagiraga aho bataha, agira gutya kubera ngo yabonye icyo kiraka amafaranga baramuhereje, turimo turavuga miliyari hafi ni hafi miliyari zigera ku bihumbi bingahe? Uko urabizi ko ipawundi aka kanya mu manyarwanda ni hafi miliyoni imwe, aba ari hafi miliyoni na magana inani, hafi miliyoni ebyiri miliyari, hafi miliyari ebyiri, umva ko noneho kuba bafite miliyoni 300 mirongo ingahe, umva ko ari hafi miliyari 2,200 ngahe bahawe. Njyewe natekereje aya ntabwo ariyo mafaranga ahubwo banyujijemo hariya bitwaje uyu mushinga gutwara impunzi mu Rwanda, ariko muri gahunda akaba ari investment aribo batanze capital yo gufinancing iriya ntambara iri muri Congo, hakaba hariho gahunda ko nibamara gufata ziriya za rubaya kamazishyura ariya mafaranga nk'uko basanzwe babikora, kuko ni kenshi cyane tubona bitwaza ibintu by'impunzi ariko bashaka gufinancinga izindi ntambara. Mwarabonye ko ejo bundi bitwajije kadodo rigado Macron akajya gushakira amafaranga miliyoni 20 z'amayero muri Union Europeenne kugira ngo bafinanse ziriya ntambara n'ubundi. Ibi byose njye mbona kuko miliyoni 350,000 z'amapawundi arizo miliyari 200 bingahe z'amanyarwanda zahawe Kagame, nta mu nzira agera i Kigali, ntabwo ariyo ahubwo yakoreshejwe n'izi ntambara zamazemo imyaka ibiri, amabomba arahenda, imbunda zirahenda, kugira zikemwe n'ahari birahenda, ukabona ko Abongereza nubwo batabivuga ariyo mpamvu mwabonye ko ubwo barimo bahakana kujyana impunzi mu Rwanda hari ibintu bitandatu banze kuvugaho ngo muri paroma
ubwo bajyaga baba bajyanye ziriya babajyanye babagiye muri deba z'izi mpunzi, hari amabanga atandatu bajya bavuga ngo bayavuze ngo hari guzira intumwa imwe ngo yahirima ngo yahungabana. Ariho ngo natekereza nti ibi bintu by'impunzi tubona n'umukino ubiriho, ariko mu by'ukuri ariya amafaranga akaba yahawe Kagame agiye kuinvestisa muri izi ntambara arimo hariya, akaba arimo guhomba kubera ko no kuzunguka ntabyo nimo kubona ko izi ntambara zagiye kuzitsindwa. François ubivuze neza cyane, ibyo ngibyo you can't rule it out. Icyo ni ikintu udashobora kuvana muri iyo mibare nk'uko ukivuze. Nanone kandi umenye ko ariho hantu wenda nubwo twari kunabigeraho nabyo kirimo kirahungabanya kirahungabanya aho ngaho izo mpunzi zakorewe. Ababikoze ari we uriya Premier Minisitiri w'Abongereza akina iyo mikino yumva ko kwerekana ko ari we ufite umuti cyangwa se uburyo bwo gukemura ikibazo cyaba ari yabimukira abaca mu mazi muri ayo mato kugira ngo bo abe abahuma amaso barebere kuri icyo kintu, ariko amafaranga yacishemo agenda ajya gukora business zindi zaca ku ruhande ziri hagati ye no mu mafia we bafatanyije, abandi bagacana amaremare nk'uko arega. François ntabwo wavuga ngo urimo urakora ibintu ngo abandi bose ni ibicucu mu mitwe yabo ntikora. Niyo mpamvu barakubwira batarebye neza abakonservatiri ariya matora agiye kuba mu kwa karindwi itariki enye ntabwo bishobora kutaborohera. Nanone kandi ukurikireho urebe kwa makuru uko byamugendekeye, ubihuje ubona ko abaturage b'ibyo bihugu byombi barimo barabona imikino irimo gukinwa atari imikino irimo gufasha ibihugu byabo. Urabona hariya muri noza ziriya biriya bihugu byose ukuntu Faransa amaze kubitakaza, iyo politiki irapfuye. Ni imikino irimo hariya uriya akinamo babona ko igihugu cyabo kirimo kinasenyuka, tubivuze gutyo ntabwo twatubeshye. Akavuga ati uyu muntu agiye kudusenyera igihugu. Aba nabo hirya barabona kiriya kirwa cyabo ntabwo bimeze neza, akavuga ati iyi mikino irimo ni iyi. Ubivuze neza, nta mpunzi iragera mu gihugu, nta nzu yubatswe muri ayo wenda werekana umushinga w'amazu yubatswe byibuze bigomba kujya ugira aho ngaho. Reka tujye tubigarura mu rekodi Kagame i Davos, abanyamakuru bamubaje bati amafaranga y'aba taxpayers b'Abongereza ko nta mpunzi iragira iwawe bizagenda gute, uziko Kagame yahise abasubiza ngo muzazanye basubize mu nzu y'abasubiza. Nibyo kandi abamubazaga n'Abongereza. Unongereho na kandi wibuke ko bageze ibyo birangiye televiziyo imwe nibagiwe izina itari y'Abongereza nabo barimo ntuza mu kiganiro barimo babivugaho barimo bavuga kuri ibyo bintu by'iyi diru, bavuga bati idiru ni bwoko idufitiye inyungu twebwe Abongereza cyangwa umushinga urimo inyungu irimo ni iyihe, barimo babidisikitaho. Ndabyibuka harimo umugore n'abandi basore bari muri nuza twayigeze no kubiganiraho b'Abongereza niba ari Sky TV sinibuka iyo ari yo. Ibyo rero ni ibintu François biri muri noza mbese n'icyokezo n'icyokezo kirimo kigurumana kiri hagati y'abafite imikino barimo bakinamo banakinamo n'umukino ari nawo bishobora kuba binafinansa n'iyo ntambara nk'uko bivuze indirect, bishobora kuba birimo na biriya byose bidutesha umutwe muntu uza mu karere, ariko ari abarimo babikina abaturage babo bararikanuye, ari n'ababirimo iriya miryango irakanuye. Aya maraporo yose turimo tuvuga yose arava kuri ibyo ngibyo bikorwa byitwa ngo barihishe. Ntabwo ikinyoma wacyubakiraho nk'uko nabikubwiye igihe kirekire, uracyubakiraho ugikoreshe ariko kigera igihe kikexpira kikaba kitagifata. Aho niho navuga ngo wa mugani
umujyanama mwiza aba yaramubwiye ati urabizi hari igihe cyiza ahangaha duhindura umuvuno aho tumaze ku byo tumaze gukora nibyo ariko se reka umbabare nongere umunota umwe Francois umbabare umunota umwe rwose urashaka kumbwira ku banyarwanda badukurikiye ahangaha umubano twari dufitanye kandi gihe nabonaga Kagame rwose afite umubano mwiza yakereye hagati ya Tshisekedi naranabikunze ndavuga ngo nubwo bigaragara mu matora bavugaga ngo ntabwo ari we yari favorable kuri Kagame ariko yahise amukurura vuba amwishyira umuntu uza amushyira mu nguni ye bahita bumvikana bigaragara ko ari inshuti Rwanda yazitangira guflyinga ziri mu kirere cya Congo ibintu byose bucuruzi urabyibuka Francois nabyo twabiganiriyeho ahubwo abenshi batangira no kumwita amazina uriya faki ngo ni igisekera mwanzi gihe ibyo rwose nta nicyo byari bimbwiye naravugaga ngo niyo cyaba igisekera mwanzi ariko tukabona ibihugu byombi birakorana neza mu bucuruzi ibintu bimeze neza abanyarwanda bakunguka ubucuruzi bukagira bagahahirana ariya za goma za rucuruza he mu kanya gato cyane ibisazi byaraje bya Kagame abisimbukamo abatangije biriya bintu by'abateroriste ba M23 hariya byo kwica abantu ni ibintu gihe navuga ngo nta nyungu abanyarwanda dufite muri ibi bintu byose akoze hariya uretse igihombo kandi buri umwe wese kizamugeraho ngira ngo duhite tunakomezamo turebe ibi byose nibyo turebe nibyo mvuga ngo ibi byose ubona ko hari ibintu twagiye tuvuga twagiye dukora Kigali ikajya igenda nyine yibwira ko ibitesha agaciro ariko icyo batajya bamenya amagambo aragenda ibyo bavugaga kera bavuga ngo amagambo aragenda ngo ariko inyandiko zirasigara siko bikimeze kubera ko ngo ibintu byose bishinguwe kuri murandasi ibi tuba tuvuga ntaho bizajya ikibigaragaza nuko mugenda mubona ko mu gihe runaka ahantu hakoreshwa ibintu byagiye bivugwa kera bivugwa mu myaka 10-15 ishize barasubira inyuma mu myaka 30 byerekana ko baraga baba bakiga batigeze bamenya ko isi yabaye connected none twabonye kwa tumaze iminsi nk'ibyo twavuze tuvugaho ntungiye arimo arakorerwaho iperereza ry'uko ari muri sisiteme ya killing machine tumuhungete tumuzahaze tumuhungabanye tumutesha umutwe ngo nizo za asosiyasiyo zabo mujye inahamagajwe hariya mu Buholandi bagirira ibyo ajya gusobanura mu gihe Ababiligi bamukurikiye bamukoraho iperereza minota Paul Kagame aramugaruye cyane cyane ko tubizi ko no muri ambasade yiwe harimo ibibazo byinshi cyane akaba ariyo noneho bagiye kugira bamanuye i Kigali ngo bamugire umukuru wa diplomasi ibi bintu Kagame yamara ahangana nk'uko Mubiligi banze Vincent wagombaga kuba ambasaderi kubera ko bamwirukwa ko bica Patrick Karegeya byagizwemo uruhare na Vincent Karega bamugira ambasaderi Kinshasa baramwirukana muramwibuka yambuka mu bwato nk'ugiye kuroba isambaza Kagame mu guhangana ayashaka guhita amwohereza i Buruseli Buruseli baramwanga kubera ko bakongomani bavuze bati uyu ni umwicanyi tumwirukanye iwacu Kinshasa kubera ubwicanyi none kuba uyu ndi hungirehe bigaragara ko amuhungishije amugaruye i Kigali amugira minafeti ubushwanyi n'amahanga muribuka ukuntu yatukanaga we yari yungirije mushiki wabo ndibuka mu radio menshi y'i Kigali za TV1 cyangwa za Flash FM bamwitaga ngo ni umushumba kubera ibitutsi yagirwa gatukana n'icyo byose none nkavuga ngo kuba Kagame afashe umuntu uri mushakishwa w'umukriminali kuko buriya kuniba batanye kuko yiperereza n'umukriminali akaba agiye kuba ari we ashinga kuba umukuru wa diplomasi urayibonaho iki ni ukumuhungisha cyangwa se harimo no guhangana kuba amugeje i Kigali kuba amuhaye uriya mwanya yaba arimo amukurura kugira ngo atazamucika kubera n'amabanga menshi abafitiye mu byo bagiye bamukorera cyangwa se amuzanye i Kigali kugira ngo ahangane na diplomasi mpuzamahanga irimo tubona ko yabaye yahungabanye kuko ibi bintu biziye icyarimwe kandi muri mu mpande zose ku buryo ugiye kureba neza abategetsi ba Paul Kagame hafi ya bose ibi byegeranyo birimo bigenda bisohoka bizabagiraho ingaruka erega Francois ushatse ku kubishyira mu buryo wenda bw'impamvu yamuzanye wabivuzeho neza uvuga
iperereza yarimo gukorwaho kandi nanone wavuga ko buri nta nubwo rizahagarara urabona abazungu ntabwo batangira ikintu ngo bagihagarike bazarikora iryo perereza bagere kuri ntuza ya kuri bafate umwanzuro wacu findings z'iryo perereza bazazifata zose bazishyira hamwe nibiba ngombwa bashake buri u Rwanda rushobora kuzandinga kurushaka n'abavoka bajya kubafasha muri icyo urwo rubanza bamukurikiranaho noneho wibuke ko Kagame akora ibintu bitandukanye n'ibyo abandi bantu bazima wavuga ko bakora abandi iyo umuntu yakoze ikosa nk'iryo baramuhana banagaragaza ko ibyo bintu yakoraga wenda bashaka uburyo banabimwegekaho uvuga ko ubwo Busingye Johnson ari minisitiri w'ubutabera uribuka ko ubwo yaneye mu mateke bakamukuraho iperereza bariya bajya abanyamakuru bakamukoresha penaliti akavuga ko ariwe wishyuye aribo bishyuye ariya mafaranga mu guhangana kwa Paul Kagame yahise amwohereza mu Bwongereza nabyo nkeka ko harimo n'ihangano ni nabyo nanjye kumuvuga nawe uramuvuze urumva ahubwo wongereho n'akandi kantu ibintu Kagame akora muri iyo mikino uko we akina areba ubuntu akina akinisha abantu be aba yajanditse mu bintu by'ibyaha ni nako akora bariya basirikare urabona kariya kantu ka UN peacekeeping gahari abasirikare bamwe baba bijanditse mu byaha nkariya muri ziriya za Congo bakajya gukora ariya mabi iyo yamaze kubona akantu gato cyane ko bashobora kuzabafatira sanction ahita bashyira muri UN bakambara za ngofero bakabinjira muri UN noneho bigasa nk'aho ari nk'icyuhagiriro cy'uko babishemo hariya nanuhungirehe rero yabonye ko uko byagenda kose namurekera hariya bakajya muri iryo perereza bikageraho icyaha kimuhama bakamuvanaho ntuza kuvuga ngo byari kuba bimurangiranye urumva byari kuba bimurangiranye icyo yakoze ni ukuvuga ngo reka muhungishe muvaneyo ariko agasa nk'aho amugorore ariko bitavanamo na kariya kantu nanone wavuze nanone wongeyeho ko kuba adashaka ko amabanga afite ibyo yamukoreshaga n'ibyo yamukoresheje ibyo ni byinshi cyane amaze kumukoresha ibintu byinshi nicyo kintu kibi cyane cyo gukorera uriya mugabo kubera ko kumukorera umenye ko ajya kujandika mu bintu bitabaho bidasanzwe nabwiye abantu benshi nkababwira ngo ubu dusigaye dufite ikibazo cy'abana bacu wibaza niba umwana agiye kwinjira muri kariya azagira nka kariya y'igihe kirekire izamugirira umumaro dushatse twafata nk'igisirikare France urabizi umwana wahangaha iyo yinjiye mu gisirikare yinjiramo atari ukuvuga ngo agiyemo byo kujyamo nk'uko wajya muri intersec cyangwa se ibi bya tubona byo mu Burusiya bya yayindi ni iyihe hano ajya mu gisirikare ari kariya kandi yumva ari umwuga uri porofesiyoneri azakora n'umwana w'uvutse umwana we akaza ari proud avuga ati papa wanjye yasavinze muri army ariko se nagira ngo nkubaze ikintu kimwe cyangwa se n'abadukurikiye bakibaza urashaka kumbwira ibintu tubona by'abana b'abanyarwanda barimo bacamo muri iriya Congo n'uburyo kuri iriya misozi baba bararaye babararitse bapfuye nk'ibimonyo ukabona biriya bintu wowe umwana wawe Franco wakumva yaba muri icyo gisirikare uwo muvandimwe wawe cyangwa w'inshuti yawe wumva yajya muri icyo gisirikare ubu none ahangaha ukumva ko ari kariyeri yajyamo aho wowe bishobotse ukamenya ko byaba na ngombwa ko yaba ari hafi yo kuba yanakijyamo wamuhungisha icyo wakora ni nko kumuhungisha kugira ngo atanakijyamo ahubwo nkunganiye bo barimo barohereza abana babo
abana babo turimo turabonamo barazwa muri Canada, muri Amerika, Burayi, bari abajenerali bose, abategetsi bose bakomeye, barimo barohereza abana babo hanze, barimo barahungisha abana babo. Ahubwo ikintu cyaje no kuntangaza nshaka no kukubazaho, ejo bundi twabonye muka Kagame imbere y'urubyiruko ababwira ngo ibintu birakomeye, nibahaguruke bashikame ngo bazanjye uzashaka gusenya ibyo bagezeho. Ibi bintu nayo ni ibindi bituma tubona narabibonye, nagira ngo ahubwo icyo kintu banze ugize neza ko unyibukije n'icyo kintu. Ese abo bazanjye ni bande? Bazangire bande? Ni bande bashaka kubisenya? Intambara ihari iri hehe? Ninde wayiteje? Ni iyihe iri hehe? Intambara bikanga ni iyihe? Urumva ibyo se abo babwira ni bande? Ni bacyomoro? Ni baje se? Ni bayiyani se? Ibi bintu dukwiriye kubanza kumva ko umwana ari kimwe n'uwundi. Umwana wawe François ni kimwe n'uwanjye, ni kimwe n'uwundi muvandimwe, ni kimwe n'uwundi muturanye, ni kimwe n'uwundi muntu. Abantu bakwiriye kumenya ko kwikunda bikwiriye gucika mu Banyarwanda. Ntabwo yabwira abana ngo bashikame, nabanze atange urugero, afate bari abana be aboherezeyo babanze babere urugero abana b'Abanyarwanda, bamenye ko kuko bagomba kwanga. Abereke ati murebe aje ariyo, cyomora ariyo, iyana ariyo, nuza sande wakabare bariyo, sande wakabare ariyo, bariya bose bamenye ko abo bana bose bariyo rwose, banababone babone ko ariyo abana bariyo. Urumva abana, abandi bana bose batakurikira. Ariko mu gihe wajyanye abandi bana b'abandi banyarwanda abawe bakabibereye hano i Los Angeles, barimo baragura amazu ya za miliyari, abandi bakaba barahangaha muri Canada urabahungisha baza hano, abandi bakaba bari muri za Europe ahandi mu bindi bihugu, mu Bwongereza, muri Australia n'ahandi, abandi ukababwira ngo mushikame. Ibi ni ibintu n'abandi bakoresheje François, n'abandi barabikoresheje babona ko ibi bintu ba neye mateke bamaze kwangiza ibintu byose binuka, batangira kushuka abana ba rubanda ngo mbashikame, babashora mu bwicanyi kujya kwica abantu. Ibi ni byo bintu tugomba kujya tuvuga, tukabivuga ahangaha François, twe kurambirwa tubivuge kugira ngo hagire abana barokoka. Aba bantu bashaka kureka igihugu bakoresheje ibintu by'ubusazi. Iriya ntambara ya Kongo ni intambara wa justifiya ya bwoko ki? Byiriye byo kuvuga ngo hari Rwanda ke, nabonye umuntu avuga ngo abasaza, nabonye umusaza Korine avuga ibintu ndamureba ndumirwa, unyihanganire mvugeho n'aka kantu kaba numvikire. Umusaza aravuga ngo imasisi hari Rwanda, ngo gye navukiye imasisi ngo ariko ngo narerewe i Rwanda. Uri contradictinga muri statement imwe, ukavuga ko imasisi hari i Rwanda, wavukiye imasisi ariko warerewe i Rwanda. I Rwanda zingahe? Ngo nuko ngo habaye za Rwanda zingahe? Sebyiri. Wavukiye ko kuyarerewe zatora zatubwira se ko waba rito. None uravuze ko wavukiye imasisi, imasisi hari i Rwanda ariko warerewe i Rwanda, hari u Rwanda rundi. Ntabwo wumvise Makenga avuga ngo turi Abanyarwanda nyine ngo kandi icyo gihugu tuzagifata? Naramwumvise. Undi nawe niba ari minisitiri ninde undi Bizimana. Bizimana nawe avuga ibice ngo byose ngo bajyanye ngo muri ya nama y'Iberere ngo bakase ku Rwanda, arabivuga aragendagira ngo ari hafi no kugera za Moba n'ahandi iyo ngiyo, arongera yongeraho na Gisoro na Mpororo Tanzania, Karagwe niyo atavuze. Ndavuga ariko se aba bana bacu barimo babwira aya makuru apfuye, bashuka kugira ngo abana babashyiremo. Burya urubyiruko François, icyo warushizemo rujyana icyo
ariko urimo kurworeka rukagenda rugashira, wowe urimo kuruha excitement yo kugira ngo bagende bumva ibyo barimo bajyamo ko ari ibintu biri legitime, ariko ari ibintu byo gushaka kubicisha. Ntabwo none ushoje intambara zingahe, intambara y'abo bantu ujyanyemo hariya n'intambara y'abo bandi bagize bati bagabanyiye Afurika nk'uko bivuga, abayigabanyije ntibagiye kugaruka kureba ni Ababiligi baraje bagiye umva. Dukwiriye kuvuga kenshi ahubwo bishobotse buri munsi, buri munsi ukaza hano ukabwira abana, ukababwira abo basaza barimo barabashuka. Bizimana uvuga ibintu byo mu 1800 na kangahe, igihe iyo nama yateranaga bakata bagabana Afurika, nta nubwo yari yakabayeho cyangwa se na sekuru na se ntabwo bari bakabayeho. Abiza ati buriya Bizimana we mujye mumureka nimpemuke ndamuke ni babandi bimuriye ubwenge mu gifu. Mbese ntumuzi ko rero wazanye cya kintu cyo kuvuga ngo abantu bafite ingengabitekerezo ngo bayonke mu mashereka ngo yabanyina. Kandi Bizimana nyina mama wiwe yapfuye akiri mutoya, yonswa n'umuhutukazi aramurera. Bikwereka ko mu by'ukuri uriya we igihe kizagera nkeka ko hari ikiminsi izamubaza, kuko abantu bariya bampemuke ndamuke ntibajye baburaho muri sosiyete. We reka twe kumutindaho, tusa n'abasoza ngira ngo ni ingingo tutaribuze gutindaho cyane. Ejo twabonye ko iminsi ibiri twabonye ko i Kinshasa guverinoma yagiyeho, paroma yagiyeho mu mpaka zikomeye cyane, abandi bana aho rwose premier ministre agenda akazana guverinoma ye akayishyira imbere y'abadepite, hakaba debate y'umunsi wose, aho ubona ko abantu bidefura bakabaza ibibazo bakakritika bakagira gute. Ibyo ntibijyayeho mu Rwanda, kuko mu Rwanda abadepite ntibatorwa barabanoma, haza ba bandi babidishyi. Akubonye ko muri Congo umwuka wa demokarasi urahari, abantu bari abadepite bose baba baratowe, ubona ko baba bavugira intara zabo, bavugira abantu babo, ko ibikorwa by'amajyambere byabageraho, bashaka no kumenya ibikorerwa hariya. Ariko tukaba twarabonye ku kijyanye n'umutekano, tukabona ko iriya guverinoma muri bije yayo yavuze ko 20% bigiye kujyanwa mu gisirikare kugira ngo umutekano mu burasirazuba bwa Congo ugaruke. Izi ntambara agomba kuyitsinda byanze bikunze, bagatsinda ayo 23 n'abayiherekeje RDF ya Paul Kagame. Ibintu ni ibintu ubona ko nabyo byatitije Kigali, ubaho bazindutse bari muri propaganda ngo minisitiri mushyashya ngo yatangaje ko ngo Fatshi yavuze yatanze itegeko ko agomba gufata bagomba kurwana Fatshi zigomba kurwana igafata uduce twose twigaruriwe, kandi ibyo byumvikana ngo ndetse ngo n'umugambi wo gufata urwana kurwomeka kuri Congo. Ibi byose ubona ko muri Kigali barimo batitira, barimo batengurwa ku byanze bikunze intambara byo bagiye kuzitsindwa, ntawe utayibona kuko preparation zirimo zikorwa. Iyo urebye kuri Axe Kanyabayonga, Kagame aragerageje ahafurishiriza abana benshi cyane, barimo baragenda bapfa magana magana magana, baza biyongera kuri Axe ya Sake nayo yafishijemo ba special force ibihumbi muri iki gihe cy'amezi agera kuri atandatu, kuko yakomeje kugerageza gufata Sake biramunanira. Abaradiyefu benshi bahaguye, aho mu maraporo ngenda mbona habwa mvana muri Minadefu, aho bagaragara ko muri ibara ry'abana basubiye tunabaretuna bashiriye hariya biteye ubwoba kubyumva. Harimo uwambwiye ati ntabwo tukivuga ngo abantu barapfa, kuko imiryango yabo niyo ibizi ko ntibatwemera no kurira no gutaka, ariko abana barahashira. Iyo tuvuga gutyo ukibona ahantu baguye nk'abakoloneli batatu, urumva ba kapiteni na baretuna baba bahaguye bari benshi cyane. Ibyo twumva tugenda tubireba ko Axe ya Sake bayiguyeho inshuro nyinshi, bagerageza yongeramo apfusha 500 azana bibiramenamo. Izi ni intambara ubona ko Fides nayo yashoboye kuzimetiriza ikazirwana mu buryo butuje, ayo mpamvu nayo bigenda bikostinga uriya mugabo. Tukaba twagiye tubona ko Sadeke nayo irimo yitegura mu ntambara zikomeye, ariko kuri Axe ya Kanyabayonga Paul Kagame akomeje kugerageza rwose, ariko bikomeje kugenda bimunanira, apfusha abasirikare benshi cyane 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 ko turimo tubona ko hari amabase ya supplyingaga ziriya Axe, yaba ariya Masisi ndetse n'iya Kanyabayonga zirimo zagiye zitwikwa muri cyumweru cyashize. Iminsi 13 ishize ni iminsi itukura kuri RDF, kuko igendeshejemo abasirikare benshi cyane rwose.
tukaba tumaze iminsi tunareba tubona ko muri kiriya kibaya kuri Axe Kanyabayonga na Axe Nyiragongo, aho tuvuga kuva nko ku kibuga cy'indege hariya ugaruka ikibumba kiriya kibaya cyose, kiriya kibaya muzi ko giteganye na hariya zarwo umuberere ku mipaka y'u Rwanda, hariya abantu bahabona hamaze iminsi hubakwa ibigunda bikomeye cyane, imyitozo ikomeye cyane. Tumaze iminsi tubona ibimodoka by'intambara byose n'ubimanuka biza hariya za Kibumba, kandi iminwa aho ishobora kwerekezwa tuba tuhareba, kuko bigaragara ko ubwo izo ofansivu zaba zikomeranye n'abagabo ba Kigali bashobora kwambukira hariya za Kibumba bajya kutabara baza kuramforsa iriya RDF irimo kuri Axe Nyiragongo cyangwa Axe Rucuro, Axe Masisi. Ibyo turimo turabireba, ariko hariho uburyo bwo ngo yitegura strategikuma n'ibikoresho bikomeye cyane, niyo bavuga ko bashobora gutera n'u Rwanda mu by'ukuri nkeka ko ari ubwo aho bifitiye, ahubwo kubera ko barimo kubona ko hagiye kuba intambara ikomeye cyane igiye kugamburuza RDF mu 2023, aho no mu byegeranyo twaje kubona ko n'ubundi UN irimo kuvuga ko u Rwanda n'Ubugande ari byo bifasha M23, ari byo biremye. Ibyo birumvikana ba makenga bavuye muri Congo, ibikoresho binyura hariya za Bunagana, byo tuba tubireba, ibi ni tugenda tureba. Mu magambo make ngira ngo umpe umushusho ngari y'iyi ntambara, ubona ko Kigali barimo gupapa cyane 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 ko babonye ko guverinoma yashyizweho, inteko zashyizweho, kandi umuntu bitafaci ibintu byose bisabwa gukora intambara ikomeye amaze kubishyira ku mirongo y'urugamba. Ni kimwe abitubwira ariko se ubundi Francois agiye buryengera nkavuga nti burya niyo utakwemerera urukwavu wa mugani bitewe n'uko urubona, ariko wenda wakomera ko uruzi no kwiruka hariya abanyarwanda. Niba nta kintu twahigiye ngira ngo twagombye kuba hari amasomo twavanye muri demokarasi y'Abanyekongo. Ubivuze neza abantu ukuntu ba mbese leta yabo isa naho iri free, abawupoza bakaba barimo barivugira ibyabo, barimo urumva nge nabikunze barivugira hari wabikora muri iriya cyitwa ngo ni asambure y'u Rwanda hariya kuri sende, wabikora wajyamo hari ukagira uburyo umujyi inyuma mukavuga ibyonde byo mubona bitagize. Ibi ni ibintu by'abanyarwanda twakombye kuba twigira tukavuga tuti bariya bantu twemere ko bafite demokarasi kandi koko barayifite. Izi ntambara tubashyiramo niyo zaza zikatugarukana tuvuge tuti twarakosheje, bakoze ibintu byiza kandi banabikoze no mu bihe byose bitambutse. Ibi byose barimo bya kubatesha umutwe n'abanyarwanda, ariko bashyizeho guverinoma yabo kandi bamaze igihe banayitegura banarwana nayo, ariko bikwereka demokarasi dukeneye mu Rwanda. Dukeneye France abantu bakagira demokarasi yo kumva ko umuntu wese yabonye umwanya ari uko yawuhataniye, ukabona ko hari effort washyizeho kugira ngo ubone uwo mwanya. Ibyo ni ibintu dukeneye rero byo kuvuga uburyo bagomba no gukemura ikibazo cy'intambara iri mu gihugu cyabo. Nta nubwo abanyarwanda bakwiriye no gukopfora, nta nubwo abanyarwanda bakwiriye no kugira ikintu bavuga, ahubwo abanyarwanda twagombye kuvuga ko baturengereye umupaka. Na mbere y'uko tunavuga ko bareze umupaka wacu binjira mu Rwanda, ese ahubwo ntitwagombye kuba turi hariya aho bari bari nimugoroba? Perezida wacu ntiyagombye kuba nk'umuturanyi ari wa ruhicanye? Ndabeshyara kiramutse bibaye ngombwa yariho rwose, ahubwo yavuze ati muvandimwe uyu munsi nirahira rwose rya guverinoma ndibuze tugorobereza iwawe, sibyo? Ibyo ni we muturanyi mwiza, niko byagombye kwameza. Ariko tufite ikintu ntazi, tufite ibibazo by'ubuyobozi ntazi, umuyobozi sinzi ibyo ari byo. Ese waba ufite Burundi ngo baratwanga gihe hari igihe nibaza ibintu byo kwanga byo kubanga. Ariko abanyarwanda tujye tuvugisha ukuri, ubu ngubu ndimo ndavuga ibingiye abandi wamukubita ikofi mu gahanga
mwari nkubita mwagira ariko mba nababwiye ibintu biri byo abanyarwanda rwose ntabwo turi abantu ntabwo wagira abarundi ngo barakwanga ubatesha umutwe kandi abo ni abavandimwe bacu cyane twagombye kuba dufitanye ariko si ubundi uretse nabo nta muvandimwe tudafiteho tudafitanye nawe isano kuva ku banyekongo abarundi abatanzaniya abagande yewe turarenga tukagera no muri kenya ibi rero byo kuvuga ngo baraje ngo ngo barashaka kutwomekaho ibyo byo kugira ayo mateshwa yo kubabeshya bayita propaganda yabo ba shitani bo gutesha umutwe abana no kubashyiramo ikintu cyo kugira bivemo abanyarwanda babivemo tubanze turebe tubanze turebe nibyo tujya dukunda tuvuga ko umuntu bita Kagame na sisiteme yiwe ari abanarisisiti. Abanarisisiti ni abantu batajya bemera ko bari mu makosa ahubwo bakora ayo mabi barangiza ahubwo bagapurenga nk'aho ari bo victime. Nibyo ariko ibyo byose burya bigira iherezo niko nakubwiye François bigira iherezo pe bigira iherezo kera twagiraga utwana twenderanyaga cyane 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 turajya inyana ariko ako kana kugira ngo kabicikeho kahuraga n'undi wariye karungu kandi akizinga k'ubundi kakendera kugera igihe undi agakubita kakavunagura kakaba kadashobora no kwegura umutwe kakarambara arariya twavuga tuti araguhamije rero ibi nabyo buriya ni uko Kagame atarahura n'umuvutagura kugira ngo abyumve ariko ikibazo iyo mbivuze nanone nibuka abana bacu nibuka abana bacu ngumva birambabaje iyo baba bavutaguraga we akajya nk'ahantu ku gipfunsi bari ahantu nk'ibyo buriya nakogeza nkavuga ndi ku ruhande ariko iyo bigeze ku banyarwanda aho ngeraho mwumva birambabaza cyane naho ubundi biriya ni ibintu byo kumara abana b'abanyarwanda icya mbere ntabwo biriya bintu byabari abanyekongo François ari bimwe bya kera nta nubwo ndigera mbona aho abanyekongo bagira solidarite imeze nk'uko bameze ubu ngubu kandi nawe wabyemera François ziriya ntambara za mbere za Kabila za CNDP za biriya abanyekongo ntabwo bari bafite confiance mu buyobozi bwabo ibyo ngibyo utabibona afite ikibazo cy'amaso cyangwa afite ikibazo cy'umugongo ariko ab'ubu ngubu kuri uyu perezida wabo bafite bamufite mbese bamwibonamo nk'uko ngira ngo wibonamo w'umuvindimwe niho waboneye n'aba bose b'abazarendo aba bari abamayimayi bose bihuriza mu kintu kimwe cyitwa abazarendo bakavuga batugomba kudefanda igihugu cyacu iyi ntambara nta nubwo irwanywe n'abandi irwanywe n'abo bantu bitwa bazarenda ibi rero kugira ngo ubone FARDC ahubwo atari iri imbere ukabona bazarenda nibo bari imbere ibyo bigomba kugutera ubwoba ubishatse wanapuringa rwose ukavamo ukavuga uti nari nibeshye washaka ukanasaba n'imbabazi igihe niko navuga buriya ngo yatinyuka gusaba imbabazi uriya mugabo ko ari ikigwari niyo nangiye kubwira umugabo utisubiraho aba ari ikigwari nawe iyo uri umugabo rwose uravuga uti umva muvandimwe hano narakosheje ariko reka tuve muri bintu nagize imbabazi nzisabe tubane neza ukareba umupaka wawo ukawurinda abasirikare bakareba umupaka ugaha abaturage amahoro naho ubungubu urohereza abana nk'uko wabivugaga bose barahashirira urohereza abandi ibyo byo kuvuga ngo bije ngo gutanga bije ya 20% bashatse na 50% kugira ngo ukemure ikibazo cy'igihugu cyawe wayatanga kavuga ati se nuko kuvuga ati 50% ya bije ijye ku gisirikare kugira ngo dukemure ikibazo cy'uwaduteye bayashyiramo ariko byibuze kugira ngo igihugu cyabo kibone amahoro bariya abantu bicyo hariya barangana iki kandi birafekta natwe abanyarwanda jyewe umunyarwanda utabibona ifite ikibazo kubera ko inyungu ziva muri biriya bintu by'ayo mabuye rubaya n'ibiki byose sinzi umunyarwanda ubibonaho na enkari gutya nta n'umwe byose bijya mu mufuka wa Kagame
ariko ibyo twavanaga mu buhahirane François hariya muri za masi za Rucuro, ibiribwa byose byambuka bikigoma bijya ku Gisenyi bijya i Kigali, Abanyarwanda bafite ibiribwa bameze neza bagahaga tugacuruza, byari bidutwaye iki rero François? Ibi bya abo bose ngo barajya, noneho numvise ngo hariya Kanyabayonga ngo habananiye ngo barashaka guca mu ishyamba rya Rwindi, havugana kwa bantu noneho n'ibisazi, none se aho muca se ho ntibababona niko bagize aho bacaga ngo barimo barashaka gufata Kanyabayonga ngo byananiranye ngo bajya kwitorora, bafite abantu. Iyo biza ko ari we bahaye wa mugani wawe ngo unabagira inama umujyanama, kwababwira uti byose turimo dukorane, uwagutsinda akagutsindira iyo Kanyabayonga wajya guca za Rwindi, niba Rwindi ukitorora, ese noneho reka baguhe na Kanyabayonga uyifate, wayigumamo se buriya niba bakubise Nicyo cyagiye twaba tuvuga mu ntangiriro z'iyi ntambara, abantu bari bafite ubwoba ngo barimo barafata za Rubunagana za yose, ariko ntitwabigaga ko kurwana defensive kwa FARDC no kureka bo bakirinda kwinjira mu ntambara za Kagame, kuko Kagame we azana ibihumbi 10 niyo za bafata umusozi hapfuyemo ibihumbi 8, ntacyo babimubwiye kusabe nta kibazo agira. Ariko urabona koko nyuma yaho bamaze gufata iriya area nini cyane, nibyo byashyize ku karubanda Paul Kagame, kuko bimusaba kuhadefanda. Nko kuhadefanda ni ubwo ya pazi ya y'umwijima ivaho, abantu bakabona irimo kuhabera byose. Ngira ngo Icyantangaje ni ikintu wenda umunota umwe nabonye ari mu bwami bwa Jorda arimo noneho atanga ntuza ngo arashaka gufasha Gaza ngo kugira ngo igire umutekano ngo kubona impunzi ngo zirimo mu nkambi ngo baza bazisukaho urusasu ngo ahari abana ngo ahari abakecuru ababyeyi ngo mu bitaro ngo mu bi ndareba aka Kagame niwe urimo kuvuga ariko ibi bintu wanurega cyangwa se ibi imugunga UN ahubwo ni ibintu yamureze biherutse ko gufunga, ibintu biherutse byabereye gishishe, ibintu byabereye hari ahantu hose, nta bana bari bahari se, nta bakecuru, nta basaza, nta babyeyi bari bahari, aborozi bari bahari se, inka baracyazigira, inka zose barazibye, hari umuntu wambwiraga nawe uva hariya ntashaka kuvuga izina ngo umusirikare umwe mu bakuru ye yashoreye inka z'iwabo arazibye arazambukana zijyana mu Rwanda hariya muri Gishwati. Uyu musaza wibereye iyo ngiyo nawe aba mu Rwanda ariko inka zikaba hariya, arangije ngo aragenda sinzi ajya mu rwuri rw'uwo mugabo, inka ziramuzi kubera ko yazibyaye, zazibyaye ni zimwe ziramuzi, mu inka zimubonye zose ziza zimwirukira ziratangira zirasara, ni uzi amatungo yabonye shebuja ngo umushumba wari uziragiye ahamagara uwo musirikare ati bibaye ahangaha byanyobeye, ati niki, ati ngwino utabare, ati undi ahageze asanga umusaza yibereye aho ngaho, undi ati sizi inka zanjye zageze hazi, kandi ngo yari azi ko inka zariwe kera ngo zariwe n'abazarendo urumva zipakenda byibuka ko bazizanye mu Gishwati mo hariya. umusaza ngo umusirikare ngo arageze aramubwira ati ndabibona rwose izi nka rwose singiye kubeshya, ati niba ari izawe koko ni izawe, ati urumva ati zijyane, ngo akubitamo inkenya aramubwira ati umva ati nari nzi ko zanapfuye nawe jyana izo ngizo nye ndaguhaye urumva ibyo bintu bibera hariya koko atari ibintu by'amashitani koko biri Hari ibintu bibi byinshi cyane. twakagombye kuganiraho, hari byinshi twakagombye kuganiraho. Ingingo ni nyinshi cyane, reka ndabona igihe twari twihaye igisa nkaho ikidushiranye. Nifuza ko wazatubonera umwanya tukongera tukabiganiraho byimbitse, kuko ibi bya Kongo ntabwo twabiganiriyeho cyane, ntabwo twarebye ku mutekano n'u Burundi uko bihagaze. Hari ibintu byinshi birimo bitambuka, ibijyanye na ekonomi muri gihugu cyacu byo kwa Rwangombwa, hari aho yavuze ko ngo abaturage batagira ubwoba ngo hari amadovize yabafasha nk'amezi ane, tubatse nyuma y'amezi ane bizagenda gute, biteguye ibihano bishobora kuza. Kandi kuko urebye nyuma y'iri tohoza cyangwa iri cukumbura ry'aba banyamakuru bashyize ku karubanda,
nyuma y'ibi byose hashobora kuhazazamo ibihano byo turimo turabibona, ukabona ko ari nko gutangira guteguza abantu mu mitima yabo kugira ngo ejo n'ejo bundi bafatirwe ibihano, bazavuge bati intore ntiganya, muze duhangane dukenere hamwe ariko tutiha rubanda. Ibi byose kandi byo tukumo kubibona. None ngira ngo ufate umwanya nk'ibisanzwe nkunze kuvuga message yihariye wasugira izo ntore ntorekazi muri diaspora, kuko njye nkunda kuvuga ngo ab'imbere mu gihugu wenda tuvuge ko bafatiweho inkota inkoni y'icyuma, ariko ibi byose ingufu za Killing Machine zivanamo abafatanyabikorwa muri diaspora harimo benshi cyane baba bivuruguta no mu izi gahunda nyine z'ubugizi bwa nabi, ungeta kwica byinshi cyane tugenda tubona, cyane cyane tuba tubabwira ko aba bose bari inyuma ya Killing Machine. Igihe kizagera ibikorwa bijanditsemo ibyo ari byo byose, ubu babonwa n'uhagaze kandi aya maperereza arimo gukorwa hari benshi cyane, nk'uko bahereye kuri Nduhungirehe ubwo ntabwo aribo bonyine, hari benshi. Ubushize mwabonye ko hano hari umu RCMP nawe wafashwe kubera hano Alberta kubera izo gahunda zo gukorera Killing Machine. Ibyo byose aribyo nkeka ko tukomye kujya tubabwira, ko tubizi ko igihe kizagera ko bizagenda kose aba bose bagumya kwijandika mw'aya mabi ya Leta ya Kigali, hari aho bazahurira n'inyundo y'amategeko. Urakoze cyane Francois, nagira ngo ushimire ko wantumiye kandi tukaba tugiranye ikiganiro cyiza. Rero mu gusoza nagira ngo utumwa naha cyane cyane abo muri diaspora ni bumwe. Icyo nababwira ni uko ibi bintu byose turimo tuvugira ahangaha mu by'ukuri niyo wakwica umwe muri twe kuvuga ngo ukumva ko byaba bigukijije ibyo tuvuga, wenda uzimije mesaje, ntabwo bishoboka. Kubera ko abishe wiriya mu ntwari nk'uko nabivugaga ntacyo byabamariye, hasohotse abandi 50 n'abangaye, kandi noneho nta nubwo ari n'abanyarwanda gusa. Umuntu urimo ntavuga n'umwe gusa, n'uriya muhungu witwa Samuel Becker byansi niwe nabonyemo, abandi ni bariya bagore b'abazungu barimo bavuga ku Rwanda. Ibi ni ibintu udashobora guhisha. Rero nkabwira abo muri diaspora, ibi bintu byo kuba wa ushatse waba intore nziza ikunda igihugu, ariko ntuba intore yubaka ku muntu. Ibyo bintu intore abo nakwita icyo gihe n'interahamwe zubatse kuwo zari zubatse icyo gihe, ariko uko byazigendekeye twaje kubibona. Kuri ubu ngubu rero intore waba ubonaho ibintu birimo bigenda bigana, niba mushaka gusoma mwese abo muri diaspora mukurikirana amaraporo kuri raporo, raporo kuri raporo, kandi mwe kujya mwirengagiza ayo maraporo genda bibasabye mujye muyasoma muyakurikirane. Ushobora kwicisha ijisho rimwe ukavuga ati nintarebe iyo raporo buriya bishoboka ko n'abandi batayibona, cyangwa se uwayanditse nta kimaze. No, ukwiriye kuba smart ukagira ubwenge ugacana maremare. Raporo kuri raporo, raporo kuri raporo zose zivuga ku bibazo bibera mu gihugu cyawe, ukumva ko ntacyo bikubwiye, ufite ikibazo gikomeye cyane. Ibi byose bya Rwanda Classified amapaje 170 nanga, ukumva ko ntacyo bikubwiye. Human Rights Watch reports, ukumva ko ntacyo bikubwiye. Ibi byose bya HCR twavugaga ama raporo nayo asohoka, ukumva ko ntacyo bikubwiye. Ibi byose ni ibintu utazabyihisha mu gihe wazaba warabyijanditsemo. Niba nandicyo ntabwo ukwiriye kugira icyo wakora nk'uko Francois abikora, nk'uko nanjye mba mvuze ibi byose, ushatse wakwifata ukwikikikira ntugire icyo uvuga, ariko ukiberaho as an ordinary person, ntugire ibintu wijandikamo, ntugire ibya contribution numva ngo M23 ngo tugomba kwishyigikira ngo ibikintu bikino, urijandika mu byo wijandikamo. Uwitwa Ntuza uriya Mugande, Ntuza Andrew Mwenda, ubu none aha ngaha kubera bagize gato ba tracing bamufata ko arimo avugana n'aba inventory sinzi ibyo bari barimo, ubu bamushyizeho sanction Abanyamerika. Nawe wakwikanga bazi gushyizeho kubera wijanditse muri ibyo bintu. Noneho n'igihe cyagera barimo bashaka abantu baba involved muri ibi bintu, wenda mu gihe Kagame azaba atakiriho, nawe ni kimwe n'abandi twagize ba perezida muri Afurika bagiye ni bangana n'ahandi n'ahandi, nawe akaba atakiriho,
ugasanga urakurikiranwa mu byo wavuze cyangwa se mu byo wanditse mu byo byibuze ugomba kuba ahantu umurongo ugana kuri a positive side, uvuganira abantu, uvuga ibintu byiza, uvuga ibintu bitagushyiramo. Ariko mu gihe wijye jandika mu bintu bibi, uyiri muri bisi ubona ko irimo igenda iri kuri buranga wa mugani kumuteremuko, nawe ukazahura n'iyo bibazo. Cyane cyane urubyiruko, jyewe navuga ngo abakuze wenda niba mubijyemo, ariko ntimujyanemo abana banyu. Mureke urubyiruko rube urubyiruko, cyane cyane rwo muri diaspora, mwijyane abana na mu bintu bizabagiraho ingaruka mu gihe kiri imbere. Urakoze cyane François, ndumva ariyo message. Ugire umugoroba mwiza kandi naho bukeye, mwese mugire igitondo cyiza, Imana ibarinde. Urakoze cyane, reka tubashimire mu izina rya radio umwe kuba mwatuboneye umwanya muri uyu mugoroba. Nk'ubisanzwe nkunze kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR, Kagame na RDF dufitanye urubanza. Nkunda kuvuga ngo bariya abadepite bacecetse bakagombye kuba bavugira rubanda, bariya abasenateri bacecetse bagombye kuba bavugira rubanda, iyi diaspora hose aho iri ku isi yose y'abanyarwanda itamagana ikibi cyiza bakireba, twababwira ngo abo bose dufitanye urubanza. Kandi nyuma y'ibi byose njya nkunda kuvuga ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Uko bizagenda kose nkeka ko abo bose birengagije, abo bose bijandika mu bugizi bwa nabi bwa kiringi mashini, nkeka ko ubutabera hari icyo buzabaza, nkeka ko hari icyo amateka azababaza. Nk'ubusanzwe rero mwari kumwe nanjye François, mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radio umwe, ibiganiro bya radio umwe n'akadashira. Kandi mujye mwibuka gukora subscribe, mu like, mu sharinge, kandi ntimukibagirwe no gusiga commentaire kubera ko zituma tumenya uburyo muba mwakiriye ikiganiro. Murakoze, twongeye dushimire Bwana George Mutabazi waduhaye umwanya kuri uyu mugoroba.